Ku buryo ugiye kumbwira ngo n'umugore wawe ubonye ari ikimara? Sure. So ubundi ntabwo Nyine hari akantu uvuze, umugore wawe ubonye ari ikimara, Diane niwe muzima ushaka kuryamana ijoro rimwe. Reka turibare ijoro rimwe cyangwa icyumweru cyangwa iminsi ingahe, niwe muzima. Diane ufashe ugize ikiroryi ushatse kuryamana nawe aha. Urazi ko n'ayo magambo uba uri kuvuga nyine aba ariyo atuma uwumva umuntu uwo ari we. Umva nkubwire. Ushobora kuba umwana mwiza man, waretse gukomeza, wareka gupanika ibintu. Nyumva nkubwire wa mugabo we, nakubashe, ngerageza uburyo bushoboka bwose. Nyumva nkubwire, ntiwongere kunzanaho ubwo bugegera. Nyine kumbwira ngo ndi umugabo. Nese ubwo ni izina ngo umugabo? Ubwo se uri umugabo? Uri izina ku mugore wawe, niwe witwa ngo afite umugore umugabo. Njye ntabwo uri umugabo. We namaze kugufata nk'ingegera ya yindi ubona mu muhanda birirwa, nta nubwo nanamenya n'icyo nakwitaye. Ese reka nze nkubwire. Mubwire iki se? Njye mfitanye nawe gahunda. Uzi ko hari igihe mufata umuntu mukamufatiranya we? Ako se reka nze nkubwire, ubu ngubu mpaye nk'agafoto kawe wiyambariye uko wavutse. Ngaho umva aho mubera ingegera, uyu aho mubera imbwa. Nkaguhereza nka iPhone 17 ije uyu munsi itari yanamamara. Umva nkubwire, n'umugore wawe si uko afite telefone irenze. Umva nkubwire, telefone mfite iranyuze. Telefone mfite, nshoboye kwigurira telefone, nshoboye kwiha buri kimwe. Ntukongere gufata ngo abakobwa bose bagire ibigoryi, ngo uri kubashukisha izo telefone. Ntabwo ari abakobwa bose, ntabwo ari abakobwa bose. Ngaha rero ntihongere kuntesha umutwe. Ese ubwo buriya gushyira imodoka mu muhanda, buriya ukigira ibiki, waturuje washyizeho agapira hasi? Iyo modoka se, iyo modoka uzanshirira mu muhanda nkagaragaza ubwo busa bwanjye, niko gaciro se ahubwo? Si ubwo busa gutekereza, ntabwerekane ko ari njye wabureba njyenyine. Wowe utagira ubwenge, wowe ushaka ubusa, ni wowe utagira ubwenge. Wowe se muzima? Ubwo uri kumva wowe ufite ubwenge bwuzuye, uri muzima, ubwo kandi ukambara ipantaro ukavuga ngo uri umugabo, ugiye guhagarara mu bagabo. Cyane, nkagira n'ijambo nose. Rizima se? Ubwo niwe sha, wowe nta nubwo uri sérieux. Umuntu ndi kwemera iPhone 17 yasohotse nanjye ntarayitunga, umuntu nakwemerera gushyirira imodoka mu muhanda kubera kumpa ifoto gusa wambaye ubusa. Uzi ko hari abajya bayirebera ubusa man, nta n'icyo bari buguhe, nta n'icyo bari bukumarire, bari no kukubeshya. Ariko.